Ntabwo rero turi ku munane. Dufite bakuru ndo bazanongeza kugeza no muri 20. Aba ni bamwe mu bacururiza muri Nyabugogo Modern Market. Hazwi nko mu isoko ry'abazunguzayi. Bacururiza mu gice gicururizwa mu buconco. Mu majwi yo hejuru ni benshi. Baravugira rimwe. Aba bagaragarije itangazamakuru rya Flash ko babangamiwe no gusorera ikibanza incuro ebyiri. Bamwe bavuga ko gusoreshwa 8,000 kuri santimetero 58 hasi no hejuru aho bamanika imyenda bagatanga 4,000 ku kwezi ari akarengane, bagasaba ko wakurwaho. Ikintu cyo gusora hasi hejuru kirabangamye cyane. Nta kuntu umuntu azakodesha inzu yo kubamo ngo hejuru uzane n'undi muri purafabemo. Ataretaje. Kandi iri isoko ikiranga isoko. Nuko ibintu bimanitswe bikagaragara. Natwe hano imbere bijya bitubaho byigeze no kutubaho. Bamwe barayatanga rimwe andi bayatanga abandi ntibayatanga nyuma bivaho. Hubwo twebwe ubanza iby'iterambere ryacu ntacyo bibabwiye habe namba. Ntacyo bibabwiye dutere imbere cyangwa tubireke. Mbona ntacyo bibabwiye nkaho baturebere nk'abahawe isoko kwiteza imbere sirizahoraho turabizi tuvano tujya handi. Ariko ntaterambere tubonera muri isoko habe narito. Ko tagira isoro mu 5,500. Mushoramari muri covid hagati tukiza tugifungura hanga ati ni 2,700 nako 3,500 none tutazuga tara turakora hashize ukwezi ngo byabaye 8 ngo gutashaka tsokere mu isoko ntabwo rero turi ku 8 dufite bakuru ndo bazanongeza kugeza no muri 20. Ni kiye gihugu kigira isoko risora hasi no hejuru ko gye ntajya ntembera ntararenganya ubugogo yenda mwe mwamubindusha mukavuga muti hasi hasora kwawo. No hejuru ku cyuma hagasoro kwawe bituviramo igihombo bamwe bigatuma babura ubushobozi bwo kongera kwishyura ibanza ari bo n'abagira bwo basubiye mu muhanda ukagira ngo nukwigomeka kuri leta ari ya manani zabashyizeho ubushobozi buke babuze bwo kwishyura bya bibanza mwaka tubarije. Ese iri soko ko atari ryo ryubatswe muri ubu buryo gutya byahaba abazunguzayi hari n'andi masoko hirya no hino yubatswe gutya aya mafaranga twongezwa nabo bagende bayabongeza. Kandi kindi twa dushaka ni inama iturutse bukuru kuko nta guhora baduturaho imyanzuro bifatiye bu bwabo tutazi uko bige uko bimeze ana reka rero mbereka abantu ba hari abantu bamera nk'abakorera ku bwoba kuburyo niyo uvuze hari abayobozi bamwe bakubwira ngo rega kuvuga kuri kose si byiza byatera bwoba rero baza bashyira mu bantu nibwo bamwe batinya gutanga amakuru abandi bakamera nk'abagize ubwoba tininya vuga baranyaka ikibanza. Nuko bamwe usanga nk'ubu tuba twaje nko gutanga amakuru ugasanga hari abayobozi bahari bashaka buno usubibana bahita bajyana amakuru abandi bakawajya kuvuga bakakureba igitsura nge ndi mubirukanwe muri risoko ariko nyuma ubuyobozi bungaruramo nari ukubuyobozi bungaruramo haje itangazamakuru hangaha dutanga amakuru tanza makuru nk'ubu hari abasekirita barahanga harimo nk'uyu nguyu amara yangendaho watanga makuru gatajya kumushora mara kubate abantu batabe kuru nababonye bagati baze gufungira ikibanza batugari uyu munsi dukurukanye mu isoko nuza gukurukanye mu isoko byambayeho ndikwa mu isoko n'abagenzi banje tujya kureka turajya mu kurega tujya no mu karere ariko ibintu bimwe hangaha ni ibintu wagira ngo ntabwo turi abanyarwanda na perezida turuka bimugere ko isoko y'abazunguzayi byagiyemo abantu b'abakirere n'abacuruzi babakirere baturutse mu maduka ntagarikire abazunguzayi abazunguzayi se muri bake cyane twaragurishwa kandi tugurishwa duhagaze. Ku rundi ruhande ariko hari abavuga ko uwo musoro wagumaho ukajya utangwa n'ufite ubushobozi ariko bakamanika imyenda kuko ari byo bikurura abakiriya. Ikiri kuvugwa yuko hejuru dusora urabona iki cyuma cyari cyo mu nkweto ubundi noneho batangira kujya basoresha bagasoresha umuntu uri wamanitseho hano hejuru kuri iki cyuma cyose ibyo nta nicyo byari bidutwaye kuko wari ubifitiye ubushobozi yarabikoraga wenda kishyuriye seta ye yindi ariko wenda agasorera ubwo bushobozi bwe bundi twebwe ntabwo twabaga tubizi nta nicyo byari bidutwaye kuko nimba amanitse sampo hejuru yanjye ntacyo byari kuba bintwaye ingaruka zo zirahari kubera ko nimba umuntu aturutse hepfo hano mu myenda ntabwo ari bumenye ko njye uri hano ncuruza nibyo ncuruza kereka namfasha nkamubaza kandi nabwo urumva kujya kumubaza ku yindi seta y'undi muntu birabangamye mu gihe wa mukiriya gaturutse wenda kuri yindi seta yaranje kubona ya sample iri hejuru yawe mbibaza ko bajyaga batwishyuza n'ubundi aho hejuru n'ubundi baje tukabishyura ko nta kibazo ufite ubushobozi akayaba kuki wabikuyeho ese niba wabikuyeho kuki bavuga ngo abantu bacuruza hano muri kino runo ruhande rw'ubona rurangaye tubimanure abandi bo bakamanika ikintu nacyo nkibaza kuki batagikemura iri soko sinzi ingaruka zigenda ziboneka nyuma ya corona
hari hubatse baravuga tubisenye tavuga tuye ndubwo bavuze ngo tubisenye tusenye ibintu byari byubatse tavuga ati buriya ni ingaruka tugize za corona z'icyorezo bagira ngo harangare ubone uko nyine dutandukana ndangibyo eh ndangibyo turabiyuse turabirezista turavuga ati reka twihangane ikindi cyakabiri cyabayeho nyuma ya corona umunsi ku munsi bagenda bongera amafaranga babanje gushyiraho sexa ubundi bashyira handi ubu next time uzashobora kumva ko bashyizeho nandi e turi kumba umunani ubwo rero buri munsi ku munsi bigenda byiyongera ibibazo bigenda biboneka nkumva njyewe icyo nasaba abatuyobora bazicara bagakonfirima ibintu bidahindagurika nyine tukabyemera tukagendera ku buyobozi ku bintu batubwira nyine uko gahunda zimeze twebwe twasoreraga ibibanza byo hasi noneho baratubwira ngo abashaka abantu banika hejuru nimba imari yariyongereye hejuru tugomba kujya tuwasorera twagiye gukora inama muri biro baratubwira ngo umuntu wanika hejuru uwo ari we wese agomba kujya atanga amafaranga 400 kuri metero uri kubyumva turareba turavuga ati kuko twebwe bidufitiye akamaro ibyo 400 tuzaba tubitanga kugira ngo tubone uko natwe twanika imari zacu kunyongeza amafaranga make yo hejuru kuko narafashe hasi ntabwo ari ikibazo twe twarabyumvikanyeho ahubwo nabo basaza batabyumva bamwe na bamwe hano muri isoko nimba wanika hasi hejuru ho nabizura hemerewe ariko abantu bakuntu bameze ashaka kujya ngo nimba fashe imari afate nk'umuramba rwose cy'umuco cyose cyakaba cyose azane namwe ne wabo azatereke agere mwereka amwereka none bashaka kujya ngo rwana kwashagari bagiye ngo bakarwanye haba amafite amatiko ati batwirukanye murya ngo mutwongeze amafaranga yahanganiye ariko mu byukuri imikorere yacu yatunogiye neza nta ndimo itatu nogiye n'ukuri Mukandahira Alphonsine bakunze kwita Hajati hagarariye koperative Ejo Heza Market yabahoze ari abazunguza yikorera muri risoko ntahakana ko hari abigeze gusoreshwa kabiri ariko ubu ngo byarahindutse ku mpamvu asobanura ibyo bintu twabikozeho tubona aba bantu bose batangira kuvuga ngo twe ntago tugishaka hasi twese turashaka gushyira hejuru tubona ni ibintu bigiye guteza akavuyo mu isoko bose bashaka kumanika hejuru ngo bemere no kwishyura dufata umwanzuro wo kuvuga ngo mu buconsho umuntu ushaka kuba yamanika hejuru najye mu myenda mu buryo bwo kugira ngo wa wundi wa bodaboda nawe abashe kuba yabona umukiriya nta muntu umukingirije ku kijyanye n'imisoro twebwe ubundi tuza muri isoko twaje nk'abantu bavuye mu muhanda mu bufatanye bw'akarere n'umurenge n'umujyi wa Kigali ni ukuvuga ngo iyo habaye guhindura ibiciro bisaba ko umujyi wa Kigali akarere umurenge bose baba barimo n'umushoramari impamvu rero hahinduweho bagashyiraho 800 ni uko tukinjira mu isoko twatangaga 5,500 umushoramari agaragaza imbogamizi afite yuko ari umuriro wariyongereye ari ibishingwe byariyongereye bagirana amasezerano n'umujyi wa Kigali n'akarere bahindura yandi bari bafite ya mbere bagirana amasezerano yuko ibiciro bigiye ku 800 kuko twabanje no kubiganiraho nabo barabizi kuko icyo kibazo twari tumaze imyaka itatu irangiye yarafitanye amasezerano n'akarere bisaba ko bongera kuyahindura bundi bushyashya bitewe n'imbogamizi yagaragaje umushoramari ntabwo ngiye kujya muri detail ngo mvuge kanaka yakubwiye ibi bisobanure kuko sindi imbere wenda y'ubucamanza ariko ndagira ngo nanjye mbasobanurire mwumve ko natwe nk'abayobozi hari ibintu tugenda tutabasha no gusobanura nk'abo bantu bavuga ngo bigeze batanga ubuhamya bigera no kuri bigera no mu karere ngo turabatu tugerageza kubafungira abo bantu ni abantu impanga ebyiri zidafite n'ibibanza usibye umufite ikibanza niba abantu baba bashaka ngo ikibazo niba kibaye mu isoko direct bati bakijyana hejuru kandi nta muntu uratanga hano interview ngo tumufungire rwose ibyo ni ibintu niba umuntu agiye mu nama akabaza ikibazo n'uburenganzira bwe ntabwo twe twamufungira kuko abafite icyo agomba kuvuga ku mutima we ariko ibigaragara dufite impapuro z'abantu hano batunaniye birirwa bifuza gusenya isoko ari mu karere ari mu murenge bose barabazi bafite bafite udukundi two kuvuga ngo niba hari ubuyobozi ubu buyobozi buriho nitubushaka turashaka kubukuraho turashaka ko hajya ibi n'ibi mbese bumva ko bashaka kuyobora isoko uko babishaka ubuyobozi bwa koperative Ejo Heza bugaragaza ko iri soko rigizwe n'ibibanza bisaga 170,000 rigakoreramo abasaga 380,000 biganjemo abahoze bacururiza mu mihanda bazwi nk'abazunguzayi